ubuzima bwanjye bwose nabuhaye wowe, kuko ni wowe shingiro ryo kubaho kwanjye. Yesu nashimwe nshuti y'umusaraba. Ndagira ngo nongere gusuhuze mu izina rya Yesu, nawe uze kumfasha gusoma umurongo wa 15 nako muri Matayo 15:32. Matayo 15:32 umfashe kuwasoma, umfashe no gutekereza ibirimo. Haranditse ngo Yesu abonye abantu ngo arababarira, kuko bari bamaze iminsi 3 bari kumwe nawe, ngo aravuga ngo ntiyabagirira imbabazi, kuko yanze kubasezerera ngo ntacyo abahaye, ngo aravuga ngo inzara yabatsinda mu nzira. Aya magambo nayatekerejeho arantangaza cyane. Uyo some nawe witonze Matayo 15:32, ngo Yesu ngabwira abigishwa bati, aba bantu ndabababariye kuko bamaze iminsi 3 babana nanjye, kandi ntago mbasezerera gutyo kubera yuko inzara yabatsinda mu nzira. Noneho ikibazo nibaza ntigikurikira, iyi minsi 3 bayimaraga bagataha bakagaruka, ariko areba uburyo Yesu yigishagamo, yarigishaga noneho abantu, kuko yigishiza ku misozi bigomba kuba bararaga no ku musozi, uko biri kose bagomba kuba nta hoteli yari hari cyangwa se baragenda bakagaruka, ntabwo nzi ahantu bari bari naho batahaga. Ariko icyo Bibiliya imbwiye uko Yesu yababariye, kuko bamaranye gatatu nawe, yanga kubasezerera batariye nzira itabatsinda mu nzira. Aya magambo yahoze ku mutima pe, yahoze ku mutima kuntu Yesu adutekereza, kuntu Yesu adutekereza. Reba kugira ngo avuge ngo uyu ni umunsi wa gatatu turi kumwe nabo kuri uyu musozi, none aba bantu ndumva mbababariye, sinshaka kubataha batariye, iza leta batsinda mu nzira. Isi yose nibiyuzuye nibyawe mwami wanjye, hipfumba tuyikiganza cyawe uhaza ibyaremye. Matayo 15:32, aya naho muza gusanga ubwinshi bwabo bwaratumye ngo abifavuga ati twakoreye ibyo kubagaburira, niyo wakora komande kubitaboneka ngo cyakora hari umuntu aravuga ati nta muntu uko kurya hano. Ikintu cyantangaje muri iyi nkuru, ndabona ko kuri uwo musozi hariho ngo umuntu ufite amafi 2 n'imigati 5, tekereza nawe, bigaragara ko nibyo gucuruza byari byarangiye, niba bari baranabizanye, nta resitora nta kandi kantu. Ariko nkibaza ibibazo bikurikira, aba bantu baryaga iki, babagaho gute? None abonye ko abantu burya iyo tubanye na Yesu aradutekerereza, akakurebera kure, akareba ibyo utabasha kureba, akamenya ibyakubaho utaha, akamenya ibyo wasize mu rugo, akamenya uko uhangayitse. Mba nkubwire aya magambo yantangaje, yaravuze ngo simbasezerera kuko mbababariye ntibagira mu rugo. Icyo nizemo munini giki, nizemo kubana na Yesu ko bituma gutekerezaho kakugirira impuhwe akakubabarira. Muri iyi minsi abantu baburiye Imana umwanya, kubera ko abantu batagifite umwanya uretse n'uw'Imana, nta n'uwawo bagifite. Nta umwanya wo kurya, kubura umwanya wo koga, kubura umwanya wo kwambara, kubura umwanya wo gusokoza, mbese umuntu asigaye abura umwanya n'uwo mu nyungu ze akawubura, n'uwo kuruhuka, n'uwo kuryama, n'uwo kurya, umuntu akabura umwanya. Byagera ku Mana rero twegaze uti Mana turihuta, turihuta ibyo uvuga bivuge vuba, umugisha wumpe vuba. Ariko abantu bari bazi kubana n'Imana byatumaga Imana ibatekereza, uko abantu burya maze kubona ko ikintu gikomeye mu buzima, gikomeye mu buzima ni umwanya. Ibintu byose
byose byose byose bikomeye muri ubuzima n'umwanya. Umuntu ubonera umwanya uramukunda pe. Burya ari abantu bakundaga Imana bamenywaga nayo. Mose mugiye kubona ibanga ryatumagamo iminsi 40 ari kumwe nayo, mugiye kubona impamvu Yesu yajyaga yirirwa yigisha kumanywa, kwigisha kumanywa nijoro akararana na papa we, yabagaze icyo bivuze. Umva nkubwira inshuti yanjye, shaka umwanya kuko nta mwanya isi izagusigira. Isi nta mwanya igufitiye, nta mwanya akazi kazasiga, aho tujya ntawe uhari na gato. Imana yo sikwiye gusigarizwa akanya gato gasigaye. Ariko icyo namaze kumenya ni uko utindanye na Yesu ukamutinda imbere, ahita avuga ngo akugiriye impuhwe n'imbabazi ngo ntiyakureka ngo ugende wenyine, kuko yari uko inzira gutsinda mu nzira. Kankubwire rero, nyemerera wongere usubire inyuma urebe ukuntu wabanaga n'Imana, urebe ibyakubujije kubana nayo, kandi ibikubuza kubana n'Imana bizakomeza, ntabwo bizagabanuka. Ni ukuvuga ngo bizagabanuka, ntibizagabanuka, biziyongera birangire. Ariko mpakubwire, Imana y'amahoro ibane nawe. Imana amahoro ikugirire neza, ubane n'Imana karamata, izagutekerezaho, izagusezerera amara masa. Urakoze cyane. Ushinzwe mami wote wamenyera ubuzima ukama ku byawe kubw'ubuntu bwawe. Kumanywa nijoro ukamenyera ubuzima, ukwiye gushimwa mu isi yose no mu ijuru, nta wundi ukwiye gushimwa. Amen.